Izo zirasa nkaho zihiye. Imwijima Harimo n'udusenda. Iyi nkoko, oya, agasenda babonye wapi? Umwijima usa barayirya. Barayirya cyane. Y'inkoko? Oya. Yangizo ni inkoko. Ahubwo impamvu Wowe. batayirya, impamvu batayirya ni uko ari iyenda. Bariya Baba tubakinisha tipo- gute kugira ngo bigaragare neza? Hirwa na Kangayo wabaye. Oya, nibabanze barye nyine. 91. N'igitoki. Barakoresha turaza twa plastique, ngize ngo rigapfa. Aya. Kandi Ntabwo nyifa. Kandi gapfa yabonye umusimbura. Ntabwo nyifa. Ibintu byateye imbere. Sha, nagukubita none. Se kuko uyikuraho ari iri. Icara hano nyine. Waje kunyereka chéri wanjye. Nyine muratangira mubaza niba ari uyu nguyu nyine, sibyo? Noneho uyu nguyu yaje kubakira, uri kubibona mu kanya. Rero uyu niza kubakira, uriya yagutuma, uyu yagutume. We ntabwo uraba. Ugere kuri uyu nguyu umubwira uti hari ibintu bihari. Ariko hatongeze gucoma sha hato. Byaganje bitanabaho. Ahubwo ndakujyana kwa Ndimba Silvestre, ujye ucoma ndagara. Ahubwo nkubaze, ukunda iyomotse, ukunda? Iyumutse neza. Fata video niba wari ko bakubona yagira yashyushye. Igitoki kimeze gutya ntabwo kiba gifite neza kamumva numva. Noneho asaba amayinite. Namara gusoma kabiri ahita agusaba iki? Amayinite. Ari bwo mpita noneho ngo. Nasaba amayinite, ahita mwashyizemo televiziyo, ariko mwashyizemo ifoto. Mbere y'uko urutuma. Uramwitegereza, urebe, urebe uyu, wongere umwitegereze. Warenza uturere tubiri ngo ube ukivuye ahangaha. Wongere umuriro. Wicare mu muryango cyangwa Nasanga ari ururaya. Genda kuvuga nk'indaya uwo mukobwa. Kandi ubwo wowe wibuke. No kureba urwo rwagwa rurenze wisiki wisigire kandi. Umva, uyu nguyu kubera ko nta nyama zirashya. Bamushicoma bagira gutya akajomamo igitoki gutyo. None se mwafashe irembo? Ati warakoye se? Wapi? None se urirukanswa n'iki? Bigize intambara. Ko bigize intambara. Ubu ni ukuvuga ngo ageze mu rugo rero, noneho akabikora, wahita wisenyeraho inzu. Mana, irya inyama, inarya inyama se, ndapfushijwe inyama muziriye. Mito nigendera. Wowe urahita ugenda nyine, musigiye. Basigare barya twangije. Okay, vamo cyangwa uze. Cyumugara mbyimbe mvuge ngo pi. Icara hahandi mwari muri. Eric wampaye ku munyu. Utu brochette zimeze neza. Brochette ewa, kugira ngo nawe urayibona ibintu ari uburyohe. Nawe ngira ngo urayibona ko ibintu ari uburyohe, ngira ngo urayibona ko ibintu ari uburyohe. Bon appétit, grand frère. Fata muza nyine ushobora. Ariko izo nyama ubundi ninde uzotsa? Ninde uzotsa ubusanzwe? Akatiraho wa mukaritasi ka plastique, akatiraho ibitunguru n'ibiki byose. Eric ni igiturage. Reka ibinyamakuru byandike ndayiyobewe. Mwakire, mwakire, mwakire muryo. Dusubizeyo ntizirashya. Oya, ugifashe mu ntoki se wambaye agatuza gasa. Twagiye ifoto. Ko nyine agasura kawe. Nabara bagotomera amazi bose barimo. Ah, yose yeze. Kigenga. Kugira ngo bafate ibyo bakoze muri wino bandike. Wagiye dukore papa samasi. Sela yagiye. Turatangira kumubita agapira ari hejuru avuga kandi twazana paka neza. Agaruke afite amavuta. Aho ngaho. Yanaturuka bombo. Hano hari ubwo tubona sound. Buretse. Musa yapfuye. Okay. Musa ntabwo yapfuye. Twagiye. Okay. Undi? Yego. Umuvumbyi Bujajwa and action. Bayita viande senya, ntihagire uza kurya inyama itari. Reka ngufatire tuyigahita nyiguha ukanyishyira ku ruhande. Si ngombwa kugira nyine fotora bayifashe. Ushaka kuzirekera aho ngaho. Mpagaze nanjye turebe. Oya, bazisubize zibanze zishyire numvikana ntirashe. Umupapa ari ugutera intambwe ntoya nyinshi wiruka, no gutera intambwe nkeya ndende wihuta, wahitamo iki? Tugiye gutera duto twinshi wiruka, cyangwa utere ndende nkeya wihuta. Natera nkeya ndende nihuta. Aho wagera vuba ntiryari ari ugutera intambwe nkeya ndende wihuta, cyangwa ugatera gutera intambwe nkeya ndende wihuta, ndende intambwe nkeya ndende wihuta, cyangwa ugatera twinshi dutoya wiruka. Aho wagera vuba ni hehe? Ibyo bintu rero uvuga ntabwo bishoboka. Gute se watera udutambwe twinshi kandi wiruka? Wonyine wiruka ubutera. Navuze udutambwe twinshi tugufiya wirukanka, cyangwa birebire bikeya wihuta. Ntabwo bishoboka ko watera udutambwe twinshi tugufiya wiruka. Komeza. Ari ugutera intambwe nkeya ndende yihuta, no gutera twinshi tugufiya yiruka, ni hehe yagerayo vuba? Gutera twinshi twinshi tugufiya yiruka. Yego. Yagera vuba mbere y'umuntu utera nkeya ndende yihuta. Yagera vuba mbere y'umuntu utera ndende yihuta. Gutera intambwe nkeya ndende yihuta, cyangwa se nyinshi ngufiya yiruka, aho yagera vuba ni Ikibazo uri ntabwo kibajije nabi, biterwa n'umutego yashyizemo, ahubwo byose ni bimwe usibye amagambo uri guhindura, yaba ari ukwihuta, yaba ari ukwiruka no kwihuta nyinshi, byose ni bimwe yitujijisha, byose ni bimwe witujijisha. Ahubwo impamvu njye nari mvuze ngo kibajije nabi, iyo uvuga wenda iyo uba wabajije igihe bazahakoresha n'ubundi mvuze wagerayo mbere ni uwuhe, kandi kugerayo mbere ni igihe turebye mbere ntiwari wabivuze. Oya, mbajije ni umuntu ugiye gukora urugendo tuzi uko rungana, uva kuri ku ruhande rumwe ajya ku rundi, ari ugutera intambwe nkeya ndende yihuta, no gutera intambwe nyinshi ngufiya yiruka, niyo yagerayo vuba. Ku muvuduko afite wa kangahe se, ku ntera wenda intera baranganya. Umuntu ari gutera intambwe nyinshi ngufiya yiruka, undi ari gutera intambwe ndende nkeya ariko akihuta. Ubwo uwo muntu ninde uri bukore urugendo? Ngufiya yiruka niyo wagerayo. Yiruka nta cyayirutse abo bantu ni bamwe. Ari kwihuta Uwo muntu ni umwe. Subiramo ikibazo ubundi uri kubaza numve. Subiramo ikibazo mbajije twumve ko cyumva nkanjye. Urabajije ngo Subiramo ikibazo nari mbajije. Umuntu uri gutera intambwe ngufi nyinshi yihuta, yiruka kwita. Ntabwo ari uwo twavuze, ngufi ndende yihuta. Ngufi ndende yihuta. Ngufi ndende se bibaho? Ngufi nyinshi. Ngufi ndende ndende yihuta. Urumva uri gucabiranya ikinyarwanda. Ndende. Uri gufata ngufi ndende umuntu yagira icyarimwe mvugo ugashaka ngufi ndende wabikoreka. Kuki muri kubishyiramo intambara mudashaka kumva ikibazo? Umuntu ari gutera intambwe ngufi Nyinshi yiruka. Wari wavuze ndende. Ngufi nyinshi. Bigorore rero kugira ngo ubyumve neza. Undi ari gutera intambwe ndende yihuta, ariko agatera nkeya. Umuntu ugerayo vuba ninde?